Krista, kuzwa abavandimwe kandi umunsi mwiza Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya. Uwo munsi tuwuhimbaza ku wa mbere wa Pentekosti. Akaba ari byiza rero kuzirikana kuri uwo munsi ku buryo dushobora kumva tukanasobanukirwa impamvu Papa Francisco yasabye ko uwo munsi mukuru uhinduka umunsi w'itegeko journée d'obligation muri Kiliziya, ku buryo ari wo munsi ugomba guhimbazwa muri Kiliziya y'isi yose ku wa mbere w'umunsi mukuru wa Pentecost. Nibutsa ko amateka y'uyu munsi n'uwo bwose nyine muri mwaka w'2018 ejo bundi aribwo Papa Francisco yawushyize mu munsi mukuru ugomba guhimbazwa ku buryo bugaragara cyane muri Kiliziya, ariko nyamara amateka y'uyu munsi mukuru akomoka kera cyane. Reka duhere mu mateka ya vuba. Papa Paul wa gatandatu. Papa Paul wa gatandatu, murabyibuka mu gihe hari muri Konsili Vatikani ya kabiri, ibintu bishyushye cyane bimeze nabi. Hari abantu benshi bavuga bati rwose Bikira Mariya ntagomba kongera guhabwa umwanya Kiliziya Gatolika imuha, irakabya rwose n'ibiki, kandi no babivuga ari abo bavuye ko baje kuba abahanga muri konsili, nta gihe muri Kiliziya habura nk'abantu baba bafite imitwe isa nk'ishyushye cyane bashaka kwihutisha ibintu kurusha Roho Mutagatifu ubwe. Nabwo tugira n'uko nyine haboneka n'abavuga bati nimusigeho, ntabwo Kiliziya ari icyo ngicyo. 64 Papa Paul wa gatandatu ubwe niwe wavuze ati Bikira Mariya abantu benshi baba bo muri Kiliziya aba n'abayobozi bayo bamwiyambaza nk'umubyeyi wa Kiliziya. Muri 2025 ubwo yashyiraga ishusho ya Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya hariya mu mazu ya Vatikani rwose kuri ku rubuga rwa Petero Mutagatifu, ubona ishusho ya Papa Paul wa gatandatu yashyirishijeho ya Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya. Ubwo ni 2025 ahita ashyiraho na misa y'ubuyoboke dusanga mu gitabo nyine cya misa bita misa ya Roma, igitabo misa y'ubuyoboke yo kwiyambaza Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya. Papa Yohani Paul wa kabiri niwe washyize icyo gisingizo mu bisingizo bya Bikira Mariya. Bya bisingizo bya Bikira Mariya tuvuga Bikira Mariya mubyeyi Imana dusabire, umubyeyi wa Kiliziya dusabire. Umubyeyi wa Kiliziya cyagiye mu bisingizo bita nyine bya Bikira Mariya byakomotse i Loreto, hariya hari inzu y'umubyeyi Bikira Mariya, aho babyita nyine ngo litanio loretana, mvuga ngo ni litani zakomotse nyine i Loreto. Papa Paul wa gatatu na kabiri hari paka nawe washyize inyito mu bisingizo bya Roma bya Bikira Mariya ati mujye muvuga ngo Bikira Mariya mutagatifu umubyeyi wa Kiliziya udusabiri. Noneho muri 1997 Papa Yohani Paul wa kabiri na n'uwari Kardinali Ratzinger waje kuba 2026 bashyira muri gatigisimu ya Kiliziya ko Kiliziya yiyambaza Bikira Mariya nk'umubyeyi wa Kristo akaba n'umubyeyi wa Kiliziya. Kuvuga ngo hari urwo ruhererekane n'iyo sheni yatangiye. Noneho Papa Francisco rero ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kabiri 1998 nako 2018 umbabarire 2018 abishyira mu ashyiraho iyo mukoro. Noneho ntibigarukiye kuri misa gusa y'ubuyoboke ahubwo ihindutse misa y'itegeko igomba guturwa kuri uwo munsi wa noneho ashyiraho n'umunsi nyine uwa mbere wa Pentekosti ko ari uwo munsi waduhimbazaho Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya. Ngo tugiye kureba n'impamvu iyo tariki ariyo yahiswemo kugira ngo ariyo izajya ikoreshwa mu guhimbaza Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya. Ariko rero mbere yo kugera kuri iyo tariki yambibutsa ikintu gikomeye cyane, ndabibutsa ko amateka nyakuri y'uko Bikira Mariya aho umubyeyi wa Kiliziya akomoka kuri Karuvariyo ku musaraba, aho umubyeyi Mariya nyine
yarimo arira umwana we wari wicaye ku musaraba arengana azira kubohora isi. Noneho mu gihe Yezu yarimo apfa, umurage yari asigaranye wo kuduha ibintu byose bari bamaze kubimucuza babimazeho, ariko yari agifite umubyeyi we Mariya, afite n'umuryango mushya uri gutangira, kandi abona ko umuryango mushya uzakomeza nta kabuza. Ari hejuru y'umusaraba rero nibwo yatinyutse abireba umubyeyi we Mariya, aramubwira ati, mugore dore umwana wawe. Abwira na mwigishwa yakundaga baje kwita nyine Yohani, kandi kuko nibyo ari kuko nawe babwiye ubushize, ni byiza kumva ko mwigishwa Yezu yakundaga, nawe aramubwira ati, dore nyoko. Ni uguhera ubwo Yohani agira ate amutwara iwe. Aho rero ku musaraba Bikira Mariya wari nyina wa Yezu Kristu ahawe umuhungu mushya, ni ukuvuga ngo ahawe uwo muryango mushya Kristu yatangiye, kuko navuga nta bana ba Yezu mu by'ukuri ni bari abigishwa intumwa yakoranije azishyiraho, aziha amabwiriza y'ibanze, abasabira guhabwa Roho Mutagatifu, arangije abo bantu bagomba gukomeza ariko batari imfubyi, bafite umubyeyi witwa Bikira Mariya. Aho ngaho mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 19 27-27 niho hari umuzi w'ibanze wo kuba Bikira Mariya ari umubyeyi wa Kiliziya. Navuga rero ko yarazwe wa mwigishwa Yezu yakundaga. Mwigishwa Yezu yakundaga, nawe aragukunda, nanjye arankunda, twese aradukunda, kandi nitwe turi muri iyo Kiliziya, nitwe wa muryango mu by'ukuri. Kiliziya ntabwo ari amabuye, si amatafari, si imitako myiza. Kiliziya ni njyewe nawe, ni nayo mpamvu ariya amabuye tugeraho tukayubaka, tuba dukeneye ahantu dushobora guhurira nka Kiliziya, ariyo batwebwe nyine. Tuvuga rero ngo ibyabaye ku musaraba mu by'ukuri nibyo biha agaciro kuba Bikira Mariya ari umubyeyi wa Kiliziya. Nyamara byujujwe cyangwa se byigaragaje ku buryo budasubirwaho ku munsi wa Pentekosti, cyangwa se muri ya minsi 9 intumwa zari ziri muri Senakuru mu cyumba cyo hejuru ziri hamwe n'abagore barimo na Mariya nyina wa Yezu n'abavandimwe be. Iyo jambo ntimuzaryibagirwe, kubera ko Papa Yohani Paulo wa kabiri mutagatifu niwe wigeze avuga igihe atangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri, aravuga ati, ikintu tutagomba kwibagirwa ni uko hariya muri mu cyumba cyo hejuru muri Senakuru, mu cyumba cy'urusangiriro, ntabwo Luka mutagatifu yongera kuvuga amazina y'intumwa zari zihari, nta n'ubwo avuga amazina y'abandi bagore bari bahari, nta n'ubwo avuga amazina y'abitwa abavandimwe ba Yezu bari bahari, avuga umuntu umwe wenyine, Mariya nyina wa Yezu. Ni ikintu gikomeye rero, niho duhera tuvuga ko Bikira Mariya muri Kiliziya nyine ari uwo gusabira Kiliziya, ari uwo gusabira Kiliziya nk'umubyeyi wayo wayirazwe nyine munsi y'umusaraba, ariko by'umwihariko igihe Kiliziya ivuka, tuzi ko Pentekoste ari uwo munsi Kiliziya yavutseho ku mugaragaro, umunsi Kiliziya ivuka hari hashize iminsi 9 uwo mubyeyi hamwe n'intumwa basaba ngo Roho Mutagatifu wasezeranywe aze atangize igikorwa mu by'ukuri cy'ivuka rishya rya Kiliziya rigiye gutangira. Umurimo we rero wa Bikira Mariya ukaba ari umurimo wo gusabira isi, wo gusabira Kiliziya, kugira ngo Kiliziya ihabwe nde ihabwe Roho Mutagatifu. Wavuga uti hariya muri kuri Pentekosti aho abigishwa bari bateraniye, Bikira Mariya yari hagati yabo nk'umubyeyi, nk'umubyeyi usabira Kiliziya, ariko akaba no hagati yabo nk'umubyeyi nawe uri kwakira Roho Mutagatifu, kubera ko nyine uko byumvikana na Bikira Mariya nk'umubyeyi wa Kiliziya yari akeneye kwimikwa muri uwo murimo mushya.
etrevesti akeneye kwimikwa muri uwo murimo mushya wo kuba nyine umubyeyi wa kiliziya muri uwo murongo nawe rero yuzuye roho mutagatifu ariko umurimo we yawutangiye kera bikira mariya burigihe iyo tunyarukiye mu ivanjiri ya yohani umutwe wa kabiri ku murongo wa gatatu tugeze mu bukwe bw'ikana yezu yaje muri iyi si abaho navuga nti nk'abandi bose igihe kiza kugera hacyuzwa ubukwe ikana mu galileya noneho bikira mariya abutumirwamo na yezu n'abigishwa be nabo bari bahari nabo babutumirwamo urumva baje uwo munsi mukuru yezu ntaratangira ubutumwa bwe ni umusore uri aho icyakora ufite abigishwa bamaze gutora bagendana nawe nabo bakaba bari aho ngaho igihe rero kiza kugera muri bwa bukwe havuka ikimwaro nako yari atangiye kuboneka ikimwaro iyi nzoga bari bateguye zari zibashiranye buri ikibazo cy'inzoga nyine uretse kujya ahantu noneho turimo tuganira ku kuntu yezu yafataga kuri ka divayi akanywaho yezu ko bamwita batiri we ni n'umusinzi akaba n'inshuti ya akaba n'igisambo akaba n'inshuti y'abanyabyaha noneho umuntu umwe wari aho ngaho nyine muri aya madini ibyo dukaravuga ati ntabwo bishoboka yezu ntiyashobora kunywa inzoga ntabwo byashoboka ariko se wowe umuco w'abayahudi urawuzi umuco w'abayahudi rero ni nko mu butaliyani n'uyu munsi niba mvuga mu butaliyani iyo uhageze hari amaresitora menshi ugeramo bagahita bakuzanira ikirahuri cya divayi bakayitereka aho ngaho kuko nta resitora idashobora gutanga inzoga ishobora gutekerezwaho ariko by'umwihariko nta bukwe bushobora kubaho butarimo divayi ntabwo buba ari ubukwe buba bwakomeye ubwo twaje guhera aho ngaho tugera no kuba nyine abantu bajya batya bakasa nk'aho batubeshya bavuga uti abagore bo muri afurika bagomba kwambara ibitambaro mu mutwe kubera ko byanditse muri bibiliya nyamara bakomotse muri za suwede bazanye ngo pantekote bo ntabyo bambara imyaka yanjye ya mbere y'amashuri sogonde nigaga mu ishuri rya pentekote gihundwe noneho abazungukazi bari bahari ba pentekote bakaba bafite amadivayi iwabo mu ngo ariko birumvikana wajya ukora ukuntu abapasiteri bo hanze bo bati rwose inzoga ntabwo ikibazo rero ntabwo kiri ku nzoga ahubwo ikibazo kiri ku businzi cyangwa ku myumvire uyu muntu ashobora kwishyiramo ngo inzoga ni mbi inzoga ni icyaha ikana mu galileya yezu ntiyashobora gutanga umutobe nta muntu utanga ubutobe mu bukwe cyane cyane mu iriya mico yo muri isirayeli cyangwa mu mico y'abataliyani n'abafaransa yemwe n'abahisipanyoro kariya karere kose mbese ni nk'uko washobora kuvuga mu rwanda rwo hambere ngo hari ubukwe bushobora kuba butari mu rwago ntabwo byari gushoboka bashoboraga no kubitekereza ubu nyine byaradutse ariko ubundi imbere bashobora kubura ibiryo ariko bakabona urwagwa kubera ko bagombaga nyine kwinjira mu muco urabizi ko n'uyu munsi bajya kuvuga amajambo bati mu nzoga rero twazanye mwakire izo nzagwa mudushimire kandi wenda ari imitobe gusa kubera ko umuco ni uwo nguwo kubera ko nyine ntabwo ari ugupfa kuvuga gusa ahubwo aba ari ikintu gikomeye cyane ikimwaro rero cyashobora kuvuka mu bukwe ubwo ari bwo bwose bwo hambere ariko no muri isirayeli ni uko bashobora kugera ahantu bakaba bafite n'aho bagira ibiryo ariko bakabura divayi ibyo birabaniga wa mugani wabo iyo babuze divayi ibyo birabaniga bikira mariya rero nk'umubyeyi wagiranye ibanga rikomeye cyane na roho mutagatifu rikomeye cyane na marayika yari aho ngaho ateze amatwi yumva anako yitegereza areba ibiri kuba agiye kubona abona barya abantu ari nta divayi bagifite bagiye guhobwa n'ikimwaro bagiye gusekwa na bamwe mu ziko mu bakwe menshi haba harimo abaje gusungera batwa akana ka ntacyo bari bifitiye umwe wagiye bavuga nyine ngo hari aho bajya babona badafite imiceri n'icyayi bati ndashima umusaraba mugabo nta bwenge ngo yagiye nta rwandiko noneho bagera ahantu hari umuceri n'ibindi batubereye arakoze ni ukuvuga ngo rero
yo abantu batashye bakabona nta kintu banyoye baravuga bati yewe uko kwa kana karwara urukozasoni. Bikira Mariya rero nk'uwatumiwe muri ubwo bukwe ameze nk'uri ku kigega, ntabwo yashobora kwemera ko ubu bakoze ubukwe baseka, kandi yari azi ko igihe cyageze cya Yezu cyo gutangira kwamamaza inkuru nziza. Aramwegera rero ati nta divayi bagifite. Ati se mugore ibyo nibyo mbijemo gute koko, njyewe nizeye mu bukwe ibyo mbijemo? Mbere rya jambo rikomeye Bikira Mariya ntabwo yongeye gusubiza Yezu, yaragiye abwiye abahereza ati icyo ababwira cyose mugikore. Voilà, kuvuga ngo njyewe ndabasabira ariko icyo ababwira cyose mugikore. Mama wa Bikira Mariya ni uwo kudusabira, dusaba umwana we Yezu ngo adukorere ibitangaza, ariko natwe nk'abana be dukore icyo Yezu atubwiye. Ntabwo rero kwa Bikira Mariya ari nyina wakiriye umubyeyi wa Kiliziya bisobanura ko aje gusimbura Kristo, oya, ahubwo bisobanura ko umwanya we nyine ari ibanze. Mutatu Bernardo niwe wakundaga kuvuga ngo Yezu ni umutwe wa Kiliziya, Bikira Mariya akaba ijosi, twe tukaba ingingo zisigaye. Ati kugira ngo atugere hagomba guca kuri Bikira Mariya nabugira ngo tumbwire ngo guca kuri Bikira Mariya. Ni amagambo meza cyane atwumvisha umwanya wa Bikira Mariya muri Kiliziya. Iyo Mutagatifu Bernadette yo kubivuga ni uko hari abatekerezaga ko kuvugirwa na Bikira Mariya ntaho bitaniye no kuvugirwa n'umutagatifu wundi wese uwo ari we wese. Ubwo ati muramenye abatagatifu bandi ni ingingo zisanzwe, nabo kandi biyambaje Bikira Mariya. Bikira Mariya niyo Imana yaciyeho izi tugana, natwe ni tugomba gucaho tugana ku Mana. Amagambo meza cyane, buriya abantu bo hambere mu mitekerereze bari ibitangaza. Mutagatifu Agustini mu kinyejana cya gatanu yaravuze ati nisunga Bikira Mariya nk'umubyeyi wa Kiliziya. Undi ni Agustini na Mutagatifu Leone wa mbere nayo yavuze amagambo nk'ayo ngayo. Bivuga ngo ibiri kwemezwa muri kino gihe ntabwo ari imitekerereze y'iki gihe gusa, ahubwo byamyeho muri Kiliziya, aho Bikira Mariya nyine amaze gufatwa nkande nk'umubyeyi wa Kiliziya. Naho abakristo bavandimwe, niho turi kumva nyine impamvu tugomba guhimbaza kuri uyu munsi Bikira Mariya nk'umubyeyi wa Kiliziya. Amasomo turi bwumve, bamwe barahitamo yo mu gitabo cy'Intangiriro bavuga wa mugore wa mbere Eva utageze ku nshingano ze, noneho bakamwita n'umugore wa kabiri Mariya, we guhera i Kana mu Galileya atakambira Kiliziya, kandi n'uyu munsi nyine akaba ari muri Kiliziya nk'umubyeyi ugumya gutakambira Kiliziya. Intumwa za Yezu zitangira ubutumwa zagiye hirya no hino, Bikira Mariya asigarana na Yohani, wavuga uti kugira ngo bigende bite, kugira ngo agume gusabira Kiliziya itangiye ubutumwa. Urubwo yageze mu ijuru birumvikana bwo arayisabira rwose kurushaho. Isomo rindi abantu bashobora guhitamo ntiryakozwe n'intumwa nyine umutwe wa uriya mutwe wa mbere imirongo yawo ya nyuma batubwira ko bari Bikira Mariya ari kumwe n'intumwa nyine hariya mu cyumba cyo hejuru. Nanone n'ibyaha ni byo kimwe kuvuga ngo muri abandi 120 bagaragaye kuri Pentecoste Bikira Mariya ari hagati yabo nk'umubyeyi usabira Kiliziya nk'umubyeyi udutakambira. Hanyuma rero ivanjiri hari indyo y'ikana ariko cyane cyane iyo anahereyeho yo ku musaraba, aho twamuhaye nk'umubyeyi nawe kandi akatwemera, aho nta kindi atubwira no kutubwira ngo icyo umwana wanjye abasaba aba ari cyo mukora. Ku mubyeyi wa Kiliziya rero birasobanura ko ari umubyeyi wawe, ko ari umubyeyi wanjye, umubyeyi w'umukristo wese wemera ko Kiliziya yavukiye ku musaraba, ikigaragaza bwa mbere ku munsi mukuru wa Pentecoste. Iyo ni Kiliziya Gatolika ikomoka ku ntumwa, kuko ishingiro ryawo naho ngaho riherereye, ikaba yarakiriwe ku musaraba avuga umwana we na Bikira Mariya. Noneho uwo mubyeyi Bikira Mariya nk'uko yabigenje ajya gusura Elizabeti Mutagatifu, akaza natwe atugana adushyikirije umwana we Yezu. Dushime Imana rero uwo mubyeyi Bikira Mariya
si Imana yaduhaye Kiliziya, dusabire cyane cyane abayobozi ba Kiliziya kugira ngo bavugirwe n'uwo mubyeyi maze bakomere ku kigega bashyikirijwe, ku bukungu bashyikirijwe, bazabusigasire kugeza ku iherezo ry'iyi si, ubwo Kiliziya nyine Yeruzalemu nshya izinjizwa mu ngoma y'ijuru. Uwo mubyeyi rero umwamikazi wa Kiliziya tuvuganire, kugira ngo dushobore guhabwa umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mugire umunsi mwiza wa mbere wa Pentekosti muri iki gihugu ndimo cyo, ni n'umunsi wakonje. Abaruhuka rero mwese, mugire ikiruhuko cyiza.